Huge mountain to climb. One-on-one with Mykolenko. Here's Njai. Cutting infield and looking for room for the shot, which is deflected and was awkward for Sanchez because O'Brien was standing in his way. It's Cole Kurde, Palmer on the score sheet. Mankera. Alcaraz. Oh, that's a risky one. Garnacho's picked it up. Oh, and he's put it wide. And Alcaraz breathes the biggest sigh of relief. Gilt-edged opportunity. That would have given us a huge mountain to climb. Kundeba cyane se bite? Wambaye neza. Yego, cyangwa uri gutebya uko nambaye ibintu bitambereye? Ariko nta mukandushya. Niba nkubwiye ngo wambaye neza, that means ko wambaye neza. Ntabwo Niba nkubwiye ngo urasa ngukurusha. neza, bivuze ko usa neza. Okay. Kandi mba mbivuze mbikuye ku mutima. Murakoze. Urabona nyine mberewe, mi napendeza. Yeah. Okay. Ahubwo mbwira, ugiye ko bidasanzwe kwambara gutya? Ngiye kureba umudada twiganye wabyaye. Iya. Ubu aka kanya mbese amezi 5 umaze kumenya umuntu bamutera inda, aratwita, arabyara. Wareka kuyagabanya, wavuze amezi 6, basi vuga igice cy'umwaka. Yego, ni 6, umubyeyi. Murakoze. Yego. Ese kunyitegereza uzi ko hano isoni wani? Aya ntabwo ari so ndi kumutera. Okay, ngaho ndeba. Niba wambaye Neza. gutyo Ndeba ahantu. neza, ndeba. Okay. Wandebye, wandebye. Amatsiko arashize. Okay, ngaho ndebe gake noneho. Ntekereza ko nakwiyaritse bihagije pe. Okay, ngaho kanigende rero nakereza umusisita tugiye kujyana. Nta kibazo. Kandi ndabona kundeba kwawe bitarangira. Hano ikunda abagabo. Nitwa Nyampinga, ndi umutima w'umujyi abitse amabanga menshi ndetse yabura icyizere cya benshi. Hari ubuzima bugiye guhinduka. Batekereje ko hahise bacitse, ariko hahiseho ntibagirana. No way. No. Raisa. Muri uyu mujyi buri wese afite amabanga ye, ndetse amwe n'amwe ashyinguye kure cyane kurusha ayandi. Gusa yabagiye kujya ahagaragara, impinduka ziraje muri uyu mujyi, ndabaziye. Uriya Nyampinga niwe wambwiye yuko ucuruza urumogi, njye narabirose. Impamvu ubwazo zishobora gutangiza umuriro, ariko ubutabera niyo mpamvu yonyine yo kutugeza ku ntego zacu. Impamvu? Impamvu, hari impamvu. Babu. No way. Ni wowe cyangwa ndarota? Bianca. Aha nahese umeze ute? Na hano tu cyakoze isi irabika. Ubwo se urakomeza uhagarare undebe no kutura? Genda urebe. Ba umeze ute? Ça va? Yawe disi, umeze ute? Ni sawa? Cyakoze wabaye mwiza. Umva shayito, ni uko utameruka. Rega hagiye gushira almost 3 years tutabonana. Ya. Nawe urawe murabaye mwiza, yego mana. Cyakoze nishimiye kukubona. Yo disi. Wowe sana he? Umva, ndi kujya ku kazi nyine, nakererewe. Man. Cyakoze pe, abadapfuye barabonana. Sha, narakubuze na nimero zawe narazibuze. Wavuze se ukuntu naje kukureba hahandi wakoreraga nkakubura? Hari se ndacyahakorera? Sha, hari ahantu hanzaniraga inzibutso mbi mbi, mpitamo kwigendera. Mba ariko umve ngo nta mahoro nagiraga. Ubu narahimutse, nagiye ahandi hano hirya i Nyamirambo hitwa Havana. Cyakoze ndabyishimiye. Gusa nyine nanjye urabizi ubuzima nari ndimo, ibyo nari mpanganye nabyo urabizi, sinakwirwa mbisubiramo. Yego disi, cyakoza pe, biriya bintu biragatsindwa n'Imana. Rega nawe wabaga umeze nk'uwapfuye. Ubwo nyine urabyumva, ni naho telefone yanjye bayitwariye, mbura nimero zawe. Ubuse waramenyereye? Sha, urabona ubuzima nyine burendereye, ikibi kiraza, wagira amahirwe kikagusigira ubuzima, ubuzima bugakomeza. Sha, ndabyumva disi. Bona, ndakwinginze, gira iminota mike, imyinshi ni 5, umbwire ikimumagare. Buri gihe uzajya unesha umutwe unzana ahangaha. Hakundi gukundana biba bishatse kuvuga iki? Abantu bakundana bagomba guhura, bakaganira, bakenjoyinga. Kubera icyo uba ushaka ngo dukore, ngo dukore pafu kuri telefone gute? Utama time uze usange nk'umukunzi. Bona, kuba unkunda ndabyemera, ndanabyakira nyine, urankunda, ariko njye ntabwo ndagusubiza ko nkunda. Uracyari kuntereta, akiyobererwa umbwira ngo urankunda, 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 wagira ngo ni igisuku uba unkoreshereje filime nshyashya yasohotse. Niba utari umusobanuzi ukaba uri umu DJ, ujye umvugisha ariko filime zasohotse. Nicyo cyane njye nawe dupfana. Ariko tuzahuzwa no kugusukisha no kuguha filime no kugira gutya. Ndebera nk'ubu ngubu nicanga, nataye akazi, abakiriya bambuze, ngo nanjye naje kure umuntu nkunda. Ukwezi kwa mbere, ukwezi kwa kabiri, ukwezi kwa gatatu, ukwezi kwa kane, mpora nkwirukanka inyuma. Ntunyereka ko unyanze ngo birangire, ntunankunda ngo tubyinjiremo neza. Ubu si ibyo burimo ni ibiki? Ese undi mbona si uje hano wanyemereye ko uje kumpa amafaranga yo kwisukisha? Ninde wakubwiye ngo uhurutuke iriya hose uze kwicara ahangaha? Njye nakubwiye aha hantu umunsi wacu bazahansanga, nzabasobanurira iki, Bona? Asa hari ikintu ntakubwiye? Sinakubwiye ko amaze amakuru yose papa nzi igihe agendera, nzi n'igihe atahira. Ubu se ubu ndi mubi ku buryo umuntu atubonanye yabifata nabi? Okay, sawa, urabizi. None amafaranga iyo uyafata ukayohereza kuri telefone byari kugutwara iki? Ubu uje kundama iki? Ndi uruhinja uza konsa? Ndi igiki cyawe? None se amafaranga yaguye kuri telefone hari ikintu naguze? Nawe ngiye turakunda, nawe twahuye nka chéri wanjye, umbwire ibibazo ufite mbikemure. None hari ikintu naguze nawe ku buryo ngo amafaranga kuri telefone? Bona, uri gushaka kumvikanisha iki? Bona, uri gushaka kunyita sha? Bona, jye nawe. Sweetie, uretse baze nkubwire, ariko wasanze ni icyanga sibyo? Festival nari nagerageje gucara muri alimentation kwa mama Clarisse, nkuzanira icyo bita yogurt iyi, kubera yuko ubyibushye, sibyo? Ariko nyine ngwino nyine unyegere ubanze. Shazana Bona, njye iki kintu nicyo duhora dupfa iteka ryose. Akantu niyo kaba ari agashikarete k'10, urabanza ukakavugira imisozi yose ikumva. Aka kantu nzaniye katarenze akasesengisa nta nakigura cyangwa bwa mama kakangurira. Njye ntuzansuzugure ku bintu byo kurya. Njye kiriya narihaye iki. Sha, gusa nyine pe, nishimiye kukubona. Nsharaye ndishimye ba, ntushaka kubyumva. Eh? Ngaho nyine akira, shyiramo iyo mibare 10 tuzabonane. Cyakora isi birabika pe, sinari nzi ko nakongera kuko uziko nari nzi ko wapfuye. Ndetse usigaye ubaye? Sha, ndacyaba handi, ariko nyine ku kazi ko narakimuye. Urumva hari ahantu ntabwo nyakorera nyine nkuko maze kubikubwira. Basi. Nkorera hano Please. hirya Havana, si uhazi? Yeah, ndahazi. Nyamirambo. Sha, gusa nyine mbabarira dushake umunsi twicare tuganire. Babu we, shaba. Rero ukuntu Numvaga nazongera no kukubona. Imana ihuza abantu. Sha, ni ukuri. Nanjye ubu hari umuntu untegereje mu rugo, nari ndi kwihuta. Nanjye nakerewe. Ubwo nyine umbabarire uhite. Ndahita nkwandikira nonaha, nakerewe, reka ngende. Sawa bébé. Sawa chou. Mwah. Umva nti ba nzakubone, nzakubone. Ababyeyi banjye bari bafite impungenge ko ntari muzima mu mikurire yanjye, ibyo nanyuzemo byose. Natinyaga abakobwa ku rwego nanjye ntabasha gutekereza. So, Maze se njyewe ninyuka gute? Ah, sorry kuvuga gutya, ariko bajya bavuga ngo uko imbeba yaba ingana kose iba ari iy'injangwe. Eh bébé, ushatse kunyita imbeba? No, ntabwo nshobora kukubitsa imbeba, ariko se ubundi ubaye uri imbeba yanjye, nanjye nkaba injangwe yawe, hari icyo byaba bitwaye? Baby, I love you. I love you more. Yeah. Gusa nshimira ababyeyi bawe cyane. Ni abantu b'abahanga bazi no kwitegereza. Nyuma yo kuba barazanye marayika ku isi, barangije bakwita Nyampinga. Witwa amazina meza cyane. Keza. What's next? Ese ko wishimye cyane? Nta kuntu ntakwishima. Cheers, rega. by the way. Cheers ni iki? Uhise usomaho kandi naravuga ibyawe. Okay. Four. I love you. Really? Yeah. Okay, I love you too. So, I was thinking kuba tuvuye hano, sibyo? Twahita tujyana mu rugo. Okay, don't worry. Really? Yeah. Narebe. Nta kibazo. Mbe bigiye kubyipuse. Ariko ndikumva uri gukoresha inyito itari yo, baby. Bebe, ntabwo ariyo. Njye ntabwo nzakurya nk'uko ipusi ry'imbeba, tuzasangira. Sibyo? Okay, ubwo tuzasangira nta kibazo. Yeah. Ariko nanjye ngomba kukwishyura. Sure. Okay. Ntabwo uzongera gukaraba. Okay baby, ntekereza ko twakwigendera basi. Yego. Tumaremo tugende. Aya ntabwo ari ngombwa kubimara. Okay. Ntabwo ari ngombwa. Okay, sorry. Okay. Akira, subiranayo, subiranayo. Iyo utazansuzugura mbona mpereza amafaranga, ntabwo nagutumye yahurute. Ariko nimba wari uyizeye nawe ntabwo nayanga, ariko mpereza amafaranga, ubundi ibindi byose turabivugana ariko umaze kuyampa. Usigaye nawe unyoboze ngo niyo icyuma wabaye intare y'ingore. Wakundana n'umuntu umeze gutyo kuko bikazavamo. Shabona, ni ukuri mbabarungire vava, mfite ibintu byinshi byo gukora. Shyiramo nimero ya telefone. Ese gute umbwira ko umbeshya ko unkunda kandi utazi na nimero yanjye mu mutwe? Jya ushyira aho ngaho. 30, wari ukizeho 30, si wari wambwiye ko bagusukira mu 20, ku kizo wari utangira kuja urakirangaye ku kizo 30. Mbona ibeshya, ukureho tumwereke. Kutarengeje aho gukata se. Nese se ngeneye kuguha 20 ukizeho 30 nacyo nawe gukata ubuzi. Umva rero nyine ubwo urakoze kunzanira akayahurute. Ese kujya nagwaye disike yawe wari unumye. Hari udufurere dushyashya twaje? Zana turebe. Ariko basi bwa rimwe basi ngwino nyiguye basi wicaye hano. Nubwo nanutse. Nubwo ndabona usetse. Nubwo na niko mbona. Uragira ngo ngiye nkwicira aha ngaha bazaze kumiga. Mereza shangende. Basi mbwira nyine igihe uzaza kunsurira nyine kuri studio nyine tukamarana umwanya ukanamerekeza mu rugo. Twe dufilime tuva kuri disike nyine tugashira nibwo nzagaruka. Urakoze. Nyine sezera biri romantique. Ukomeza ukora akazi neza. Sezera biri romantique nyine. Yebaba mana yanjye we, nimba ari ikiryabarezi, nimba ari igiki, Yesu Kristo, ndashiriwe burundu. Uko byagenda kose nk'umubyeyi biba bigomba kubaho. Ariko ntibyakagombye, ntabwo byakagombye kubaho. Gusa nyine mu bantu dore mbese. Ese yaturutse ngo kira uvuye uvuye he? Hariya hepfo nyine nari nazindutse ngo DJ adasubira iwabo ataramereza agafurashi. Agaki? Disike. Ibyo se ni ibiki? Cya kintu nyancomeka hariya kuri televiziyo tukareberaho filime. Ubu ubyukiye mu bya filime? Ese ibyo ni ibyo ukingakinga inyuma? Ibyo ni ibiki uri kumpisha? Iki se ni igiki ugikuye he? Nyine ni icy'umushuti wanjye amaye twiganaga. Uyu mwana kwa nyibagira. Urabura kubyuka ukiza imyanda, umukobwa abyuka akiza imyanda. Agakubura mu ntanzi z'urugo. Reba urugo rwaranihiriye ngo ufite umukobwa. Arabyukira mu mafi. Urumva nta soni ufite? Nyine nari mvuze reka nihute. Nuko wowe isi ubyuka nanjye aribwo nyigenda ko ntago ninze. None se warabirota kugenda nta kintu wumva utekereza mu mutwe wawe? Ngo uvuge uti mbyuka nkora utuntu, mbyuka nteka icyayi. Nk'ubu uyu ntabwo aba anyweye icyayi, nk'ubu duhaye umushyitsi icyayi. Nta kibazo. Yenda ushobora gusanga ari uko avuze ati reka ndebe agafilime na DJ atamuciye. Filime akabyukira muri filime? Ibyo bintu narabigutoje? Nyine babu ikintu filime kwigisha ni iki? Babu wese ubizi ko filime ari nziza kandi mama nawe nyine nubwo uzira ukahita usinzira ariko uzaye umwanya nawe wazireba kandi ukazikunda ndabizi. Ntabwo ugiye ibyo ngibyo nabitamo igihe. Jya ureba amafilime. Oya mama mubabarire n'ubundi haracyari kare imirimo arayikora. Sumva arata babu. Ubu se ko umurimo ni uwa kare. Iyo utabyutse kare ngo ukore bure uba wakisha. Iyo utakoze kare ubwo se urakora ryari? Urakora nijoro? Njye ariko ndahita mbyihutisha vuba vuba nk'ubure noza ibyo mbona nakoropa. Ese sinyanya nabikora. Ngawe iyo gatangira kwiriza. Ni umutesi aba ari guteta kuri mama biremewe. Sumva arata babu. Ureke kiriya cya Aaron kirirwa kineranya. Ako mama rero babu kuri mwana mwiza aba nadutuzanyije njye nawe tukiyunga bikarangira. Ni umwana mwiza uyu musaza urabona ari umwana. Arimo aratugereranya. Urabona uyu musaza mungana ari umwana. Umwana mwiza ntazi. Umwana mwiza bari abagutimbagura baguhondagura ngo ni umwana mwiza. Nyine ni we mubi ariko uyu ni umwana mwiza. Ese babu kubyuka cyangwa ni amahoro ra? Ni amahoro. Yaraje gusaba ngo imbabazi. Njyewe buriya naranabababariye kugira ngo utabababarira se wowe. None se mama nabuzwa n'iki? Erega aba bose n'urungano rwanjye nta kibazo. Murangana nagazi ko wamwonsaga mbahari. Bari abaguha imihi uyu murangana ngawe irebe nawe umurebe. Ntago ajya yemera ko ari umwana nicyo kibazo cye. Ubwo murangana. Kai babu nawe watangiye ushaka kumvugira none utangiye gufatana na mama. Oya. Rero ugomba kwemera ko uri umwana. Aba babu reka tugutekere. Ariko nta n'amakosa menshi ugira turabizi. Tugutekeka cyayi. Umva mbese icyayi cya saa sita hoshi igenda. Genda ujye koza biriya byombo hanyuma nze nkwereke ibyo duteka hakiri kare. Kare karakayavuye. Naho ubundi mami nanjye reka nyaruke ukuntu najya kureba utuntu nkora. Naho ubundi nizere ko nabitekerejeho. Oya nta kibazo bigacyaha ni gatozi niba ari mugenzi wawe wabikoze ukaba uje kumusaba we ntiyigeze anatekereza ngo aze na hano andebe avuga ati nakoze ikosa. Nubwo ari umunyamanyanga rero buriya atinya abantu kubi. Oya ntacyo ugeze aha ngaha. Turaje tubiganireho na papa Kirabo. Asante. Wahageze. Okay. Nta kibazo. Yo wihumura ndaje. Amasegonda make. Yes, so. Yes boss. Ntari. Mubizi se? Uko byagenda kose iraza ari sawa cyane. Nta kosa nakora urabizi. Ya. 30 minutes ndaba nkugezeho ntari. Sawa boss. Babu. Hari impamvu zituma nisanga ni nk'amagana atuma nisanga muri.